bitumye nibuka batangiye baduha iminsi cumi ni yo kuguma mu rugo hiyongeraho indi cumi n'ine bagenda bongera bongera se buriya si izuba icyo cyorezo ubundi cyaje ari izuba kandi ryaviriye buri uwo ari we wese urwego urwo ari rwo rwose usenga n'udasenga ufite n'udafite iri zuba ryaratse rivira uwo ari we wese uzi kujya kuri botike ukahura n'umuntu uje kwahera atarajya agahahira cyambirozi ukuntu uri buhite wata kukahita mbese wifatira icyo kiro cy'ibirayi cyangwa uwo munyu bakaho kumanurira cyangwa ubwo bunyobwa we yajya agahahira ahantu hakomeye urumva akagenda gusa avuga ibyo akeneye babimuha none ari kuhagera nabo babi kuko nawe arengaga karitsiye twese twari guhahira hehe muri karitsiye hafi yawe kandi mu ngendo zifite iki gahunda bakunzi b'Iyobokamana TV turabasuhuje cyane mu izina rya Yesu niko akundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukaganira murabona ko n'ubundi turi kumwe n'umukozi w'Imana ntabwo mwarimu umuherutse kuyobokamana nk'uko mwamunsabaga none nzongera ndamugaruye pastor muramutse neza kandi urahora akomeye turamukanya amahoro y'Imana amakuru naguma mu rugo naguma mu rugo ariko twatangiye gutarasa imitarasa yarongera atangiye twangiye gutarasa neza cyane pastor guma mu rugo yagenze neza yagenze neza kuko yaraturinze Imana yakomeje kuturinda kandi turashima Imana ko ikomeje kudufasha mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ukurikije n'amakuru y'ahandi uko twumva Imana ikomeje kuba iyacu rwose abantu bagenda bubahiriza amabwiriza gukaraba intoki uhana intera urabona ko natwe twayishyizemo kwambara ubukamunwa ugasanga ibyo byose rero biragenda nyine bifasha gutuma COVID itakwirakwira mu banyarwanda Imana ishimwe gukora imirimo n'ibitangaza gukoreye muri leta nziza ariko baruvuga ngo guma mu rugo nubwo ihombya muri ekonomi mu bucuruzi iki byose nyine ubukungu bw'igihugu bugasubira inyuma ariko burya ngo kubasengaho ngo uze ubwenge araprofita n'umwanya mwiza kwirana n'Imana ngo akagira ibintu yunguka muri bagaje y'umwuka nibyo ibyo ndabyemera abaye umwanya mwiza wo gusengana n'umuryango n'abana kandi uretse n'ibyo ngibyo no kwitekerezaho reka mvuge ngo yaje ari umwarimu mwiza njye ndimo ndabyita umwarimu kuko buri muntu wese yarize muri iki gihe uwo kwiga yarize hari harimo amasomo menshi haba ari nayo mu mwuka nayo mu mubiri umuntu yamenye ko Imana ibera hose icyarimwe hari abari bazi ko iba mu butayu gusa no mu rusengero ariko burya no mu rugiri ni byiza cyane ubuse baba petit frere bawe cyangwa baba sore wawe wabonye uko bakurikirana wenda ndavuga bariya ba ufite ishyaka ryiza ryo gukura abana mu abantu mu biyobyabwenge wagiye ubikora kenshi n'ubu kibikomeje gusa muri COVID noneho bo babayeho gute wenda leta yajyaga igira gutya igafasha abantu batishoboye waba waramenye amakuru yabo mu buvugana imibereho yabo bimeze gute ni byiza bigitangira nagiye kubasura Nyabugogo kuko niho ku gasima mpurira nabaho nabaye bigitangira nagiye kubasura Nyabugogo numvaga mfite ishyaka ryo kubageraho kuko nabonaga ko n'ubundi aho bigiye kugabana tugiye kuguma mu ngo bitewe n'amakuru y'ahandi uko twumvaga amakuru kuri za media yuko aho cyageze kiba gikurikiwe ni ukuguma mu rugo ndavuga rero muri iki gihe tutaratangira kuguma mu rugo reka njye kubareba hakiri kare hakiri kare kandi numvaga njyanywe n'ibintu bigeze kuri bibiri wenda icya mbere cyo gisanzwe ni ugusabana nabo kugira ngo mbegere bisaba ko hari icyo mba nabashyiriye ngasangira nabo nkakomeza kubereka rwa rukundo ariko ninjyanywe n'ibintu bigeze kuri bibiri icya mbere nari ngiye kubatinyura ngira ngo mbabwire yuko twe tumaze kumenya ko umuti w'icyorezo ni ugukaraba inshuro nyinshi kandi noneho baba ntibabona uko bakaraba aho baba bibereye kudusima n'iki no kuri ayo marigara noneho nkavuga ati byanze bikunze muri bo bazakarabira baterekanye nde mbegere mbatinyure numva binjemo ngo mbabwire ko kandagira ukarabe zose zo ku mabotike zose ku mabotike ari izamu
azajya ageraga kandagiraga karaba nta uzamubwira kubitesha oya urumva nabatikame ngiye kubatinyura aho bazabona kandagira ukarabe hose azagenda kandagire akarabe numvaga nta wundi musanzu ufite kuko uretse kubwenge bw'Imana kubakangurira kubabwira yuko gukaraba kenshi ni byiza ariko bakaba kwibaza nk'amazi bayakura mbakangura mbabwira ko azageraga karaba amazi yo gukaraba kunaki numva nta munyarwanda wayimundi icyakabiri cyari kinjyanye nari ngiye kubabwira ubundi mu buzima bwabo ubuyobozi bazi ni polisi ni daso ni roko defense nibo bazi n'ize hari umuyobozi w'umudugudu bazi bahurira ushinzwe ubuzima mu mudugudu si mujyanama w'ubuzima baramugira ntayo bagi ntano noneho niriya nimero 111 na kane pito bari batanze yuko tukwiriye guhamagara mu gihe umuntu agize ikibazo nta telefoni bagira rero nkumbaza bagenzi banjye mbita abavandimwe banjye nihagira urwara icya mbere ntibazamenya aho bavu aho bivuriza icya kabiri ntabwo bazabuhamagara ibyo guhamagara byo netaga mbona ko byo kuko umuhaye telefone wabumugerageje nino nkavuga ngo byanze bikunze hagize muri bo warwara cyagenda gute nta nimero ngarahamagara nta mujyanama w'ubuzima kindi cya kabiri ubwo ya urukuburya bagira urukundo rudasanzwe bajya barakundana barakundana bo babaganditse umwaherezo undi karito imiriro bafata imiriro rayize wapi imiriro ariko zubwo se sumuzi ni gaze imibiriya nyine bango bango burya barasangira kugira ngo byibuze babone bituma basinzira urumva umwe yandiye bakwandura bose bakwandura bose ndavuga tereka mbasanga icya mbere mbatinyira mbabwira uko bajya bakaraba aho bageze ko bakaraba kuri botiki iyo ari yo yose icya kabiri ngende mbatinyure muri bo nihagira uwumva ageze ibimenyetso kuko icya mbere nta bari kubibwirwa n'ikizi nta radiyo bagira ngo barumve ibimenyetso byari byo urumva na ziriya modoka ziba zitambuka zibivuga rye babujije imyuka za leta z'uturere n'imirenge ku buryo n'igihe bashyizemo amabafu n'igihe we yakumva ari ingoma akahita yibyinira kandi abandi bari kugenda bari kumva ubutumwa gahunda za leta uko bakwiye we hari igihe yakumva bidunda akahita yibyinira ibindi ntabyumve noneho ndavuga tereka mbasanga mbabwiye ngo muri bo nihagira uwumva afite umusonga ahumeka nabi umuriro mwinshi umutwe umurya ntazagira ubwoba azegere wa mupolisi azegere wa munyerondo azegere wa mudasi ubwo yajyaga babona agatibika ariko nihagira uwumva ibyo bimenyetso cyangwa abona mugenzi we atameze neza nari ngiye kubatinyura ngo bazegere umwe muri abo uwo azabona uwo ari wese ntazagira ubwoba bazahita bafasha abajyane kwa muganga burya rero bose tubita abafani n'umunyerondo uravuga atafani mbese niko ba ndagenda namubwira ati uza afandi wese uzabona uzahita umubwira ati umutwe uri kundya umusongo uri kundya umutwe ufite umuriro mwinshi we azahita agufasha kuko nibwo buyobozi bubegereye mbashyira n'amasabune muri iyo gahunda nyine ngira ngo mbatoze no gukaraba mbigisha n'uko umuntu akaraba we yumvaga ko ari ugukozamo nyine ari uko mbigisha uko bakaraba ndangije ndagenda gahunda yaguma mu rugo rero ibiratangiye ariko itangira byibuze n'abagejejeho ubutumwa bwabo nuko nguko nabanye nabo ariko hari n'abandi nabagiye baza mu rugo bigitangira kaza akakubwira ati pasta nta handi nzi abandi baratashye nabaga ku muhanda umuntu akanyera ijana cyangwa atwara akazigo k'umuntu nazo ndasigara ku muhanda nge sabandi ko batashye ngenda atahange nta simfite iyo ntaha inyemera nigumira aha n'ibirangira nzisubira ku muhanda ariko nibonera icyo kurya reka ngarukiraho ariko Imana yabanye natwe Imana yabanye rwari urugamba rukomeye urumva ni wowe bazi nshimira Imana nuko Imana yashoboje icyo nagombaga gukora yakinshoboje kandi kinishimira Imana nuko uko byemeye byaremeye nta wagize cyabura kuwo nabashije kwegeranya abawo hafi Imana yaramfashije kandi muri gahunda nziza ya leta mbigisha gukaraba n'iki tari kuvuga ngo twakoze ibintu by'akavuyo rusiyo fite negisi yabo ku ruhande
bategura uko bazajya babona amafunguro. Ni ibintu bikomeye ariko Imana yarabikoze. Imana ibahe umugisha kabisa. Wa pastor wenda tukivuga kuri abo ngabo ubundi ni gute ukora evaluation cyangwa usubira inyuma mu bikorwa waragiye ukora byinshi bitandukanye ubushize twari kwaje mu mubatizo wabo babatijwe bamwe urumva no musaruro ukomeye ariko hirya wenda y'ibyo ngibyo ni nk'igihe musaruro yindi ugenda cyane cyane nk'irivuga butumwa ukorera kuri social media kubwiriza burya abanywa ibiyobyabwenge cyangwa babikoresha ntabwo ari bari bari nyabugogo gusa burya haba hari nabandi wagiye ubona ama feedback bitewe nuko bajye babona wenda ibiganiro byawe naho wadusangiza wenda kuri ubwo bunara kimwe muri ibyo nje natangiye numva ko ari abana bo mu muhanda bagenzi banje nkaho nabaye ariko mu bipango hahandi ntagera muri zango zikome burya naho harimo abana bakoresha ibyo byabwenge nino ishosho mede cyangwa iritangaza makuru byatumye nabo mbageraho mu buryo bworoshye kandi kindi nabo ubwabo bamenye yuko byashoboka ku muntu yabireka kuko icyambere tuzi ko abantu babinywa ari abari mu buzima bubi burya ari n'ababikoresha kandi bari mu buzima bwiza bitewe n'agakungu kigare banayigana nabo inshuti mbafite ubwo ndavuga mu bipango akisanga muri icyo kigare cyo gukoresha ibiyobyabwenge none irivuga utumwa ryanjye ryatanze umusaruro cyane byatumye n'abandi tubageraho kandi umusaruro kuboneka niba umwana akubwira ati ntacyo nabuze paste wewe wari mayibobo ariko ngiye ndiho mu buzima bwiza icyo nshaka cyose ndakibona naho nshaka kujya naho ndahajye ariko paste ndarushye ibiyobyabwenge biranyishe noneho urumva umusaruro wa mbere amaze kumenya ibiyobyabwenge ko bimwica neno bitari fling bitari kumushyira hayi gusa amaze kumenya ingaruka zabyo mbi hari igihe yararimo cyo kuba atazi ko ibyo biyo byabwenge ari bibi noneho urwego agezemo amaze no kumenya kuretse ni bibi no kuba ari bibi yarazi ko ari bibi kubera ko leta ibirwanya ariko yumvaga ari feeling yumvaga ari burya hariho umuntu wabikoresha akabireka burya koko bifite ingaruka mbi urumva iyo nayo ni intambwe ya mbere kuba aba bana nabo bamaze kumenya bo mu bipangu ko ibi biyobyabwenge ari bibi kandi ko hari uwabikoresheje ariko akabasha kubireka barampamagara ubwo buryo wenda mpura nabo bworoshye ni uko mpamagara ndashaka inama urumva niba mugiriye inama icya mbere yo ni intambwe iteye niba ne nakeneye umugira inama ubundi yagirwaga inama ari uko mama we ayimugiriye cyangwa papa we akagirwa inama ari uko wamushyira umupasiteri ngo wamusengere ngo ni abadayimoni batuma nywa ibiyobyabwenge noneho we ubwe yishakiye inama noneho we yifatiye umwanzuro nubwo uyu munsi atahise arireka ariko uko muganira kuko burya kureka ibiyobyabwenge ni urugendo uyu munsi za procedure mbwira ati reka izi nshuti tera intambwe iyi ni uyu munsi baganirize gutya kuko nabwo ntiyahita bavamo burundu ahubwo urabanza umwereka uburyo agenda atandukana nabo gake kandi bigeraho byemere ariko noneho izo nama ari kuzigirwa ari uzihitiyemo ko yazigirwa urumva ko bitandukanye na cyagiye bamufatiraga umwanzuro bakamubwira ati mwana wacu ibi bintu uri gukoresha ntago ari byo urabimubwira ariko nawe ntahari akwicaye imbere ariko adahari urumva hari izindi feeling arimo aguteza amatwi ati yes mel ndakumva mel ariko urumva ubwenge bwose urumva n'umwana uri kuganira na yes mel ndakumva mel skoma story mel ibaze rero umwana ari kubwira mama we gutyo arimo aramugira ina pel ngaho urumva nene n'umwana ubwe kubera iri vuga butumwa social media ubu buhamya ndi gutangira kuri itangazamakuru riri gutuma abana bitekerezaho kumva we nubwe ubwe ukwihamagariye pastor nyeneye nkunga y'amasengesho we wari mayibobo ariko nge ntabwo ndi mayibobo pastor uce nyine ndakibona ariko ndumva ndushye nene ndashaka kubireka ndashaka kureka ibi byo
byabigenje urumva ne none umwanzuro yifati ndahamya neza kimana iri kugenda ikora imirimo n'ibitangaza ya nta nubwo ari nibyo gusa wenda nange hari ibyo mbambye yanzi hari nk'ibiterane wagiye witabira za musanze mu za nyabihu nyamirambo ahantu hatandukanye za kimisagara kuri mezo de gene igisenyi n'ahandi hose haje haboneka abantu bihana bagatanga feedback bamwe muri bo bagiye bazara ko ndubuhamya avuga ko bihaniye mu biterane wabwirizagamo kandi bagakira ibiyo byabwenge hari kiri gitara rigeze ukora angira ngo ni mu myaka yatambutse imuhaga icyo genda byiza za 2011 gutyo nibwo nari nabwo cyo gengo interview uri kumbwira ngo turashima nkora inkuru zahare zahare uzashimye imana ko igiterane zateguye ngo gisizaza utsi nzahare ngenzi zazo nyinshi watangiye cyara no kuri imana izakugira neza pastor so nangira irivuga butumwe ngo kuri ico ngico kinzahare wenda akeshe no nyamukuru baranika te pastor wari nzahare babashe kukumva bundi ngiye nakorera gakiruhura ariko ndi umuyobozi w'icyumba gusa bisanzwe ntaraba n'umudiakoni nyobora icyumba cyo cy'amasengesho basengaga kwa kabiri nino bagenzi banjumva mu cyumba cy'amasengesho akenshi hatangira ubuhamya nino saba umupastor wanyobora ya Rugambage Emmanuel Pastor Rugambage Emmanuel muri paroisse ya Muganza n'umuntu pastor watwemere tugakora igiterane cy'abantu bari barazahaye tukajya dutanga ubuhamya tukabwira ko Imana izahura ngaho cyahere rero cyari igiterane gihuriramo abakozi b'Imana batandukanye bagatanga ubwo buhamya bw'abantu babyemera ko bari barazahaye hari ababivuga ariko kuba barashyiramo montage nyinshi ibintu byinshi ariko hari ibihamya bigaragaza ko umuntu yari yarazahaye Imana ikamuzahura naho byaturutse kandi uyu murongo nawo kuye muri bibiri nawo kuye muri bibiri arahantu ngo Samweli yashinzibuye aryite Benezer bisobanurwa ngo yaratuzahuye na bugingo nuko bivuga ngo rere Benezer ni ijambo risobanurwa ngo yaratuzahuye na bugingo nuko mbese ni ukuvuga ngo hazahuka wari warageze gute warazahaye kandi abantu bazahara mu buryo bubiri hari ukuzahara mu buryo bw'umwuka umuntu akaba mu rusengero ikari inzahari pe yarazahaye uzi ko hari umuntu uba mu rusengero atandika icyiza umwigisha ari kwigisha akajya yandika gusa ngo nakara kavuze haba banditse abafarisayo bahoraga bandika gusa kuba atarigereranyije mbese ugasanga warahora noti ibibi gusa amakosa yaba yabaye nta cyiza kimufasha umva umuntu yazahaye mu buryo bw'iki yazahaye mu buryo bw'umwuka mbese aragaragara nk'umukristo ariko nta si umukristo uburyo bwa kabiri bwo kuzahara ni umuntu wazaharibujwe n'amateka n'ibigeragezo n'intambara z'ibigeragezo zisanzwe zo mu buzima busanzwe nenaho bose tukabahuza rero tugatanga ubuhamya bati ngeneye narazahaye ndi mu rusengero ariko ntari umukristo undi akatanga ubuhamya ati ngeneye narazahajwe n'ibiyobyabwenge n'ibiki undi agatanga ubuhamya ati ngeneye narazahajwe n'amavunja n'iki ariko ndashe nk'ubu hari bagenzi banjye twagitangiranye tubana muri iyo groupe tugenda dutangana ubwo buhamya rwitwa Pastor Charles sinzi ubwo niba wari bwamuhamaga ahubwo tuzaduhamagara inzahari zose zazahutse iki kiganiro rwose dukwiriye kugikora vuba izi nzahari twese tugahura mugera nwe ati Pastor rwose bimemerere Pastor Charles muramubona atuzi ko twari twarazahaye arambwira ati muhungu wanjye ati ntacyatuma ntaza gutanga ubuhamya ko buriya n'umuntu wandeze nawe arimo cyane mu buryo bw'ivuga butumwa ati ndaza ngo ushyikire dutange ubuhamya ninjiye umujyi wa Kigali ndeba amatara nkagira ngo ni inyenyeri zaguye ku butaka none ndi pasiteri urumva atari yarazahaye koko harimo umwarimu witwa Niseti dukorana mu itorero barakubwira ngo naje nambaye rugabire ninjira mu mujyi wa Kigali none Imana ishimwe ko nanjye urumva rero barahari nanjye ubwanjye nanjye ubwanjye narinza hari none Kristo aranzahuye gusa urumva nibirebire by'ubuhamya reka tuzakora ama episode y'ubuhamya niko bimeze mwabyumvishe impamvu rero Pastor Theogene bavuga ngo ni pasiteri ngo inzaha naho babitu naho byaturutse ni muri ibyo biterane twabikoraga gatatu mu mwaka naho nara mujyi wa Kigali za Muhanga za Cyangugu muri paruwasi ya Buhinga za Cyazo hose twagiye tuhakora ibyo biterane Ruvumera ariko nimbukiye ubikora
yego nibase kubiyobyabwenge nzahariza ubundahura nazo heshi gatandukanye nahandi turi kumwe nazo nani nzahariza zahe mu buryo bwari bwo bwose tubabwire ko Kristo agira neza yego apo pastor noneho dukomeza kugenda tuganira urumva ari nkiri hejambo rikuri ku mutima wabwira abantu mu jambo rindi ku mutima uyu munsi wa mu gitondo ni jambo ryanditse muri Yeremiya 17:7 rivuga ngo hahirwa uwizera Uwiteka Uwiteka akamubera ibyiringiro kuko azahanwa n'igiti cyatewe hafi y'umugezi gishorera imizi mu mugezi nikizakangwa n'umwaka wacanwemo n'amapfa ahubwo ibibabi byacyo bizahorana itoto kandi kizakomeza kwera imbuto numvishe iri jambo ariryo rinjemo cyane uyu munsi wa none nasangiza abanyarwanda abadiaspora buri muntu wese ukurikira itangazamakuru cyangwa buri muntu wese uzabasha kubona iki kiganiro birakwiriye ko muri iki gihe umuntu yiringira Imana Imana nayo ikamubera ibyiringiro uwo muntu wiringira Imana Imana nayo ikamubera ibyiringiro azaba ameze nk'igiti niko Bibiliya yatubwiye azaba ameze nk'igiti cyatewe kandi gitangaje reka mbivuge gutya nanga urugero iki giti cyatewe cyonyine cyatewe ari ibiti byinshi muri rusange biterwa ari ishyamba noneho ngo izuba rirava livuye livira bya biti byose na nakimwe cyasigaye uko riva rikagenda rika bitumye nibuka batangiye baduha iminsi 10 yo kuguma mu rugo yongera indi 10 bagenda bongera so buriya si izuba icyo cyoroshye ubundi cyaje ari izuba kandi ryaviriye uruwari we wese urwego urwari rwo rwose usenga nu dasenga ufite nu dafite iri zuba ryaratse livira uwari we wese kabisa ko nukuri uzi kujya kuri boutique ukahura n'umuntu uje kwahera atarajya gahahira cyandrozi kunuri wite wata kukaheta mbese yifatira icyo kire kibirayi cyangwa uwo munyu bakaho kumanurira cyangwa ubwo bunyobwa we yajyaga hahira ahantu hakomeye urumva kagenda gusa avuga ibyo akeneye babimuha none ari kuhagera nabo babi kuko nawe arengaga karitsi kwese twari guhahira hehe muri karitsi hafi yawe kandi mu ngendo zifite iki gahunda neno ukabona nk'umubosa aje guhaha kandi akaza guhaha atanamenyereye guhaha byo muri karitsi ubwo urumva izuba ritaryamwakiye mbese nabuze uko mbivuga muri iki byaviriye ishyamba ryose icyari gisigaye kwari ukumenya ibyiringiro by'aba bantu buri muntu wese yaratakaga buri muntu wese yaratakaga wahamagaraga umuntu ntagufate akuka mbese ukayitu ugira ngo icyo guhamagariye byanze bikunze arakize mbese byanze bikunze mbese icyo umuhamagariye we arimo aracyumva icyo umuhamagariye we arakizi mbese ukabona ko izuba ryakeye buri uwo ari wese noneho kujya no mu rwego buri muntu uwo ari we wese nta byiringiro yari agifite ngeze kuri wa muzi rero nta byiringiro yari akigize gute yari agifite buri uwo ari we wese ugasanga buri muntu wese arimo arataka buri muntu wese byakomeye buri muntu wese byamucanze buri muntu wese ntafite igisubizo cy'ibibazo bihari buri muntu wese mbese ugasanga izuba ryaratse ibiti bigeze aho amabi yose agira gute aruma yego harimo ibyihagazeho mbese ibiti bimwe byakuma ibindi bikihagararaho ariko ku izuba rikara byose bigasigara mu abahungutse umuntu rero arimo atambuka ndi kwivugira kuri bya biti akavuga ati iri shyamba nta warirenganya ryahuye n'iki nizo ariko aza gutungurwa no kubonamo igiti kigifite amababi kandi mu gihe cy'izo iki giti ngo gikurikiranye amakuru yacyo asanga imizi yacyo itandukanye n'ibindi biti
Urya hari ibiti bimwe byakuza imizigani musozi. Hari nibindi biti byakuze imizi igeze mu gishanga yumva nisaya birahaguma. Hari nibindi biti byakuze icyo giti kimwe cy'umuzi wacyo ukuze ugera mu gishanga yumva nisaba ari kuranakomeza ugera mu mazi. Nino rya zuba rero rikiva. Bya bindi byakuze imizi yabyo ijya ku misozi. Byahise byumuma tahunguka. Nino bya bindi byakuze imizi yabyo iguri mu gishanga urumva byihagararaho kuko igishanga kiracyanetse. Ariko ku izuba rikomeza gukara na cya gishanga kikageraho kikuma nabyo bigahunguka iki amababi. Noneho naho ryacana rero ariko hari igiti kimwe kizasigara umuzi wacyo warashoye mu mazi. Nyemera mbivuge gutya ubu ngubu twarasohotse ubu turimo turatarasa buri muntu ahiga agasima kuba gifite agasima ke harimo araniga n'uburyo kakongera gutera imbere cyangwa gutangira kubuzima. Ubuzima burafunze kandi si mu Rwanda gusa n'isi yose haro crise economique n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye bivuga ngo umuntu wese ari kwibaza ejo bizagenda gute. Kubasenga rero kubasenga dukwiriye kwiringira Imana tukayihanga amaso tukayizera tukumva ko yabanye natwe cyagiye. Imana ishimwe iyabanye natwe cyagiye ari no yagira n'ikikora. Ikindi uyu muzi kugira ngo ubashe kugera mu mazi hari ibyo wakoze warakiranutse uzi gukiranuka mu gihe usabwa gukiranuka. Ndagira ngo wumvire ijambo gukiranuka mu gihe usabwa kugira gute gukira. Ubundi umukiranutse ahora no umukiranutse ariko umukiranutse hari igihe asabwa gukiranuka mu gihe cyo gukiranuka. Ukemera ukabafata icyo usangira na mugenzi utagiye mu mibare abantu bose bari mu mibare. Haramenutse kwibwira ngo yari imibare ya kawunga yari imibare ya kawunga yari imibare y'umuceri abantu batibika abuze kuko n'abandi bava guhawe utagiye nagira ngo byari byoroshye se ntibyari byoroshye urumva. Ariko icyo ushaka kuvuga ni iki? Umuntu wabasha gukiranuka aho ngaho mu gihe cyo gucya uwazahanwa n'igiti cyashoreye imizi mu mugezi. Nano ariya mababi na ziriya mbuto bisobanura iki? Ni umukristo wabashije gukiranuka agasigarana amagambo y'ibyiringiro yo gukomeza abandi. Niba abandi bavuze induru wewe babwira amagambo y'ibyiringiro. Niba abandi babona ko byacitse kuko niba byanacitse ariko babwire ko atari ko bizahora. Amen. Babwire ko atari ko bizahora. Urumva? Mbese niba abandi babone yuko nta nzira bereke ko inzira ihari. Abisirayeli bageze ku nyanja baratatse babwira Mose ngo turapfe kandi koko urupfu rwaragaragaraga inyanja imisozi abanyegiputa inyuma. Mose ajya kubabwira ati muhumure abanyegiputa mwabonye ikigihe nimuzongera kubabona reka nkubwire ko Imana itari ivuganye nawe. Imana yari itaravugana nawe we ahagarara mu kwizera yibuke bakuye mu Egiputa yibuke yahinduye amazi amaraso yibuke Imana yafashe inda irazihagurutsa. Ibyo byose amaze kubyibuka abaremamo iki ibyo byiringiro navuga ati abanyegiputa babonye ntibazongera kubabona ukundi. Bituma basubizwamo imbaraga bituma n'Imana imanuka ishyigikira ijambo ageze gute avuze ku bantu be biringiye Imana muri iki gihe bakwiriye gukomeza kuyiringira bagahana n'iki giti. Mukunzi Yokamana TV mwabyumvishe uyu ni Pastor Theoje nakubwira ngo komeza wiringira Imana umere nka kiriya giti cyashoye imizi mu mazi ibindi bikuma cyo kigasigara gihagaze. Pastor ni mutuganirije neza rero Imana yahumurije cyane. Murakoze cyane murakoze. Turimo tugana ku musozo wagira ubutumwa watanga muri rusange ku bantu ndetse n'ababa rumuna bawe aho bari bakumva ubone tukaza ukadusengera tukabona ubutumwa nabo ndireka tukomeze twiringira Imana yabanye natwe mu myaka yatambutse mu gihe byari bikomeye n'ubiri kumwe natwe. Kandi hari ijambo rimwe Imana yavuze ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira n'ibyiza si bibi. Kandi burya hanyuma y'umubabaro haba hari umunezero, hanyuma yo gushavura haba hari ibyishimo, hanyuma y'urugendo turimo rubabaje nyuma yaho hari amashimwe. Tuboneka ari ubundi buhamya bushya Imana iri kugenda ituremera. Nkomeza kubwira ba bashuti bange bishwe n'ibiyobyabwenge babireke. Nta cyiza cy'ibiyobyabwenge dufashe iki gihe turimo cy'icyorezo karenzaho ibiyobyabwenge ahubwo
mu mutwe bireta byica urundo burundo ariko turashima imana yuko imana ikomeje umurimo wayo ndumva ari bwo butumwa natanga kubwira abantu ngo bakomeze biringira imana baho muri byiza biri imbere harushobora gushaka kukuvugisha mu nama n'ibindi wanatanga nimero yawe ya telefone kugira ngo nta kibazo rwose 078 54 gatandatu 39 61 07 75 3 6 9 kandi usubiremo 07 75 3 6 9 nizo ngizo Imana y'amahoro ibaho umugisha Imana data twese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turagushimira ku bw'ijambo ryiza uduhaye ndetse n'ubu buhamya ijambo ritubwira kuza kwiringira nawe uzamubera ibyiringiro kandi ugakomeza kwizera kwiwe naho izuba ryacana ariko wakwiringira azagenda asubizwamo imbaraga nshya ni nayo mpamvu usengeye n'umwumvisha ubu buhamya wese yarishwe n'ibiyobyabwenge aba ariwo kumushoboza kuko nasomye ibyanditswe biramwe ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba yahindutse icyaremwe gishya n'uwo ubasha guhindura umuntu icyaremwe gishya gira neza igihugu cyacu gira neza isi yose dutabare muri iki gihe turimo kuko ari we mutabazi mu izina rya Yesu Kristo amen.